RedBlue JD. It's been a while since I've been behind the wheel of one of these. Walker had been on break from filming Fast and Furious 7. Production is now reportedly delayed. How was that one? The real question is how... Ndabasuhuje mwese nitwa Jackson Semauru. Tariki ya 30 ukwezi kwa 11 2013 habaye impanuka ikomeye cyane. Ni impanuka y'imodoka, imodoka nziza cyane ifite ibara ry'umutuku yarahiye maze irakunguka. Yari irimo umukinnyi wa filime w'icyamamare cyane Paul Walker. Uyu birashoboka ko wamwumvishe cyangwa se wamumenye muri filime Fast and Furious. Ni filime y'uruhererekane yakunzwe ndetse na n'ubigikunzwe. Iki gihe uyu mugabo yasize ubuzima yari kumwe n'inshuti ye Roger Rodas. Yimanuka rero akaba yarabereye I Santa Clarita mu majyaruguru ya Los Angeles. Uyu Paul Walker yitabye Imana igice cya 7 n'ubundi yari ari gukinamo cya filime Fast and Furious kitarasozwe gufatirwa amashusho. Isi yose yacitse umugongo by'umwihariko abakunda filime na n'ubu baracyababaye nibateze kuzibagirwa uyu mugabo Paul Walker. Uyu numwe mu bakinnyi birumvikana ba filime bapfuye bari mu kazi kabo ko gukina filime. Undi ni uwitwa Bruce Lee, umwami wa filime zirimo imikino njyarugamba nka kungufu. Uyu nawe yitabye Imana ariko ari gukina filime yiswe Game of Death. Niko byagenze uyu mugabo yaguye mu kazi ke ko gukina filime. Birumvikana biba ari ibintu bibabaje cyane ndetse binateye agahinda kumva ko umuntu runaka w'icyamamare yapfuye kandi wamukundaga. Akenshi nubwo ubutari umuza amaso ku maso ari ukumwumva gusa, ariko hari ukuntu bisanga n'ubundi bitewe n'ukuntu wamwemeraga biba bimeze nk'aho usanzwe umuzi n'ubuzima busanzwe. Ariko nanone nyuma y'ibi ukwiye kwibuka ko urupfu rutarobanura ndetse akenshi ruza rukanadutwara abo dukunda cyane kurusha abandi, rukabatwara rutitaye aho baturuka cyangwa se uko bameze. Icyakora nanone uyu munsi twashatse kugaruka kuri bamwe mu bakinnyi ba filime bagiye bagwa mu bikorwa bitandukanye byo gufata amashusho ya za filime babaga bari gukina, ariko nanone bikarangira bapfuye bya nyabyo. Apana gupfa nka kumwe tubona muri filime ngo umukinnyi runaka arapfuye bagapfa ubundi bagashyingurwa bya nyabyo. Reka turebe bimwe mu byamamare byibuze 10 byaguye mu bikorwa byo gufata amashusho ya filime. Turareba kandi n'izo filime bari gukina. Ubwo naguhaye ikaze birumvikana, ibi byose ubyumva gusa kuri RedBlue JD. Jackson Semauru niko nitwa, ngiye kwifashisha ibyakusanyijwe n'urubuga cinemablend.com CNBC ndetse yewe n'urubuga rwitwa entertainment.com. Ikaze mwese. Duhereye kuri Heath Ledger, uyu mwibuke muri filime yitwa The Imaginarium of Dr. Parnassus yasohotse muri 2009. Urupfu rw'uyu mugabo Heath Ledger ntiruteze kuzibagirana mu mateka ya sinema ku isi yose birumvikana. Uyu mugabo yapfuye mu mwaka wa 2008 ari gukina filime ya The Imaginarium of Doctors. Maze ubwo bagiraga mu gice gisaba gukoresha ibiyobyabwenge, uyu mugabo yategetswe n'ubundi gukina iyo scene niko gukoresha ibiyobyabwenge byinshi kugeza aho bimuhitanye, byamubanye byinshi mu mubiri maze birangira abuze umwuka, birangira n'ubundi yitabye Imana. Uru rupfu birumvikana rwabaye rutunguranye ndetse yewe nta n'uwatekerezaga ko uyu mugabo yakwitaba Imana, dore ko yari agifite imbaraga ndetse kandi akigaragaza ko agishoboye gukina filime. Undi wapfuye n'ubundi ari gukina filime n'uwitwa Paul Walker. Uyu we iyo umuvuze benshi babyumvishe bahita basesura umeza, amarira akabazenga mu maso. Uyu yapfuye ubwo bafataga amashusho ya filime Fast and Furious igice cya 7. Uru n'urupfu rurumvikana rwababaje abantu benshi ku isi yose. Umubare munini w'abantu na n'ubu ntibirabava mu mutwe, ahanini binaturutse ku kuba uyu mugabo yarapfuye iterambere mu ikoranabuhanga rimaze gukwirakwira ndetse rimaze gutera imbere hirya no hino hose ku isi. By'umwihariko ku bakunzi ba filime Fast and Furious baramukumbuye cyane, kugeza aho na n'ubu iyo barebye filime bamera nk'aho byabaye ejo ndetse uko byiyumvisha bikabananira. Paul Walker yapfuye azize impanuka y'imodoka mu bikorwa byo gufata amashusho y'igice cya 7 cy'iyo filime, ariko kandi byabaye nk'aho ari abakinnyi bose bapfuye, ahanini biturutse ku ruhare rukomeye uyu mugabo yari afite muri iyo filime.
Paul Walker yitabye Imana tariki ya 30 Gushyingo muri 2014 ubwo we n'inshuti ye Roger Rodas bagwaga mu mpanuka yabereye Santa Clarita ni mu majyaruguru ya Los Angeles muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo umugabo yitabye Imana ariko igice cya karindwi cya filime Fast and Furious yakunzwe cyane na nubi gikunzwe kitarasozwe gufatirwa amashusho bikanateza impagarara ku mushinga nyirizina, ariko nyuma murumuna we Cody Walker yaje gukina igice gisigaye maze filimi irarangira ntabwo yahagaze ikaba yaraje no gukundwa cyane duriko iri no ku mwanya wa gatanu muri filime zinjiza amafaranga menshi mu mateka ya sinema kuri miliyari zirenga ebyiri z'amadolari ya Amerika. Paul Walker yamenyekanye cyane muri iyi filime Fast and Furious nka Brian O'Connor yarazwe cyane gukunda imodoka byahebuje ku rwego rwo hejuru dore ko namwe mu magambo uyu mugabazwiho cyangwa se yayandi twita quotes mu rurimi rw'icyongereza araho yavuze ngo nkunda imodoka byo gusara mfite hangari y'indege yuzuye amamodoka. Uyu mugabo rero yahitanwe nayo mamodoka mu mpanuka yahiriyemo i Santa Clarita ubwo we na Roger Rodas wari umutwaye mamodoka yo mu bwoko bwa Porsche 205 Carrera GT. Iyi ni modoka yakoze impanuka rero igashya igakongoka maze n'aba bagabo babiri bikarangira bahiriyemo. Urupfu rwa Paul Walker birumvikana rwababaje abantu benshi by'umwihariko uwitwa Vin Diesel wari inshuti ye magara babanye igihe kinini ariko kandi bakanakinana igihe kirekire muri iyi filime. Urupfu rw'uyu mugabo Paul Walker rwanabaye inkomoko y'inganzo ku bahanzi batandukanye indirimbo nyinshi zimuvuga zarahimbwe yamenyekanye cyane ariko ni yitwa See You Again. Iyi ndirimbo yanditswe na Charlie Puth aho yayiririmbye afatanyije na Wiz Khalifa gusa ajya kuyandika yahamagawe n'abari bashinzwe gutunganya iyi filime ndetse no gushyiramo muziki cyangwa se soundtrack. Iyi ndirimbo rero ikaba yarahimbwe mu rwego rwo guhicyubahiro uyu mugabo ku kazi gakomeye yakoze kugeza ahitanwe n'impanuka y'iyi modoka n'ubundi bari mu bikorwa byo gukina iyi filime. Gusa ariko icyo wamenya kuba Paul Walker yaratabarutse ntibyabujije ko filime za Fast and Furious n'ubundi zikomeza gutunganywa zigakorwa ku bwinshi zanakomeje gusohoka dore ko hamaze gusohoka ibice bibiri kuva uyu mugabo yakwitaba Imana. Fast and Furious igice cya 9 birumvikana n'icy'abantu benshi bategereje muri uyu mwaka wa 2021 abakunzi bayo benshi bategereje ko iyi filime igomba n'ubundi kujya habona ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2021 ikamurikirwa n'ubundi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu bandi bakinnyi ba filime ibyamamare byasize ubuzima mu gukina filime ariko kandi bari no kuri seti n'uwitwa Philip Seymour Hoffman uyu yakinye filime yitwa The Hunger Games muri 2014. Iyi filime rero niyo yaje kuba intandaro y'urupfu rwe. Uyu hari uduce tubiri yakinye muri iyi filime ndetse yewe ni natwo duce tuyisoza. Ni filime yakunzwe cyane yasohotse ahagana mu mwaka wa 2015 ubwo rero bari bari gufata amashusho y'utwo duce tubiri twa nyuma. Uyu Hoffman yasanzwe mu nzu ye yitabye Imana ndetse yewe cyari igihombo gikomeye kuko uyu mugabo yaranafitemo imirimo myinshi ijyanye n'iyi filime yari iri gutunganywa nko mu gice cyiswe Mokinjaye muri iyo filime n'ubundi ya The Hunger Games. Philip Seymour Hoffman n'ubundi yari umukinnyi wa filime w'Umunyamerika wagiye amenyekana muri filime zinyuranye nka filime yiswe Capote yo muri 2005. Iyi rero ikaba ari na filime yaranamuhesheje igihembo cya Oscar nk'umukinnyi wahize abandi. Uyu rero mu by'ukuri yitabye Imana azize ibiyobyabwenge hari ku cyumweru tariki ya 2 Gashyantare muri 2014 nyine nk'uko ikinyamakuru IMDb cyahise kibitangaza byakukanya. Uyu Hoffman yitabye Imana afite imyaka 46 y'amavuko yaguyiwe mu rugo aho yari atuye mu gace ka Manhattan. Impamvu y'urupfu rwe ntabwo yahise imenyekana byako kanya ariko abamugezeho bwa mbere bemeje badashidikanya ko yaba yarazize ibiyobyabwenge dore ko bamusanganye n'urushinge yari amaze kubyiteresha mu kaboko ke. Uyu Hoffman rero akaba yaravuze tariki ya 23 Nyakanga mu 1977 akavukira i Fairport mu mujyi wa New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yamenyekanye muri filime zinyuranye nka Capote nk'uko nabikubwiye akaba ni filime yagiye mukorera akazi gakomeye ariko kandi yakinye no muri filime ya The Hunger of Games ari nayo yapfuye ari gukina Catching Fire akaba ari indi filime yakinyemo ikaba yaragiye hanze mu mwaka wa 2014 n'ubundi. Uyu mugabo kandi yitabye Imana asize umugore witwa Mimi O'Donnell. Uyu niwe babanaga guhera mu mwaka w'1999 ndetse yewe yamusigiye abana batatu aribo Cooper wavutse muri 2003
Tarula wavutse muri 2006 ndetse yewe n'undi mwana witwa Wida wavutse mu mwaka wa 2008 urupfu rwe rero rukaba rwarababaje benshi by'umwihariko umuryango we abakinnyi ba filime ndetse n'abandi bakoranaga nawe mu mafilime agiye atandukanye igihe yari afite imyaka 22 nkusubije inyuma gato uyu Hafumani yari yarukamwe n'ibiyobyabwenge aho yajyanywe n'ubundi mu bigo bitandukanye by'ingururamuco akavugwa ibiyobyabwenge n'inzoga byari byaramugize imbata undi mukinnyi wa filime n'ubundi waje gutabaruka agapfa isi yose igacika umugongo ariko kandi agapfa ari gukina filime n'uwitwa Bruce Lee filime yakinaga na yindi nitwa Game of Death mu 1978 urupfu rutunguranye rw'umukinnyi wa filime ndetse yewe akaba nirwanyi ikomeye akataraboneka Bruce Lee rwateye amayobera akomeye cyane kuva mu 1978 kugeza n'uyu munsi n'ubundi haracyari urujijo uyu yapfuye mbere yuko iyi filime ya Game of Death isohoka ariko nanone hari ibice bimwe na bimwe bituzuye byari byaramaze gutunganywa kugeza n'ubu rero nta muntu uzi neza icyaba cyarahitanye uyu mukinnyi wa filime dore ko yasanzwe yapfuye ariko amaperereza yose yakozwe akaba nta kintu gifatika yatanze Bruce Lee bivuga ko ngo yahora gata ku mutwe ariko byahato na hato uyu mugabo wabaye icyamamare n'ubundi mu mikino itandukanye harimo nka kungufu yubatse amateka adasanzwe muri iyo mikino ndetse yewe no mu mafilime menshi atandukanye nka La Flare de Vincler Operation de Lago aya na mafilime rero yagiye akinira mu bije bitandukanye haba iwabo muri Hong Kong ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yakuriye urubuga Daily Mail rwandika inkuru zitandukanye rwanditse ko uyu mugabo Bruce Lee yamamaye kandi nyuma yo kubonana na Richard Nixon wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari mu mwaka w'1972 ari nabwo uyu mugabo yaje kugaragara kuri televiziyo bwa mbere kugeza ubu kubera kwamamara kwe uyu mukinnyi wa filime Bruce Lee hubatswe ibibumbano byinshi bitandukanye hari ikibumbano cye gikoze mu muringa kugeza ubu kikaba gisurwa n'abatari bake aho kiri benshi muri bo bamufata nk'intwari ya kungufu ndetse benshi mu bakinnyi ba filime bakina imikino njyarugamba ndetse n'amafilime ya action bavuga ko ubafata nk'icyitegererezo ari Bruce Lee Bruce Lee rero yapfuye afite imyaka 32 gusa yazize indwara yo mu bwonko yitwa cerebral edema iterwa no kuzana amazi mu bwonko uyu mugabo rero akaba yarasize umwana w'umukobwa ubwo yari afite imyaka 4 gusa uyu mwana rero akaba azwi ku izina rya Shannon Lee uyu mwana rero ejo bundi aherutse gutangariza ikinyamakuru Desani ko ngamaze kumenya byinshi kuri se nubwo yapfuye akiri muto kubera inzu ndangamurage yasigayemo bimwe mu byamurangaga byaba ibitabo ndetse n'ibindi bikorwa uyu mugabo Bruce Lee yasize kugeza ubu Bruce Lee yasize umuranga bigira kuri 600 biri mu nzu ndangamurage iri i Hong Kong ubwo tuvuze n'ubundi kuri Bruce Lee wapfuye amarabira reka n'ubundi tunavuge ku muhungu we nawe wapfuye bitunguranye ubuzima bwe bukarangira mu gihe yari arimo gukina filime uyu nta wundi yitwa Brandon Lee yakinye filime The Crow mu gihe cy'1994 gusa yaje gupfira kuri set ari gukina iyi filime n'ubundi The Crow uyu Brandon Lee yari umuhanga cyane ariko kandi akaba n'umuhungu wa Bruce Lee nawe yaje kugwa mu bikorwa byo gufata amashusho ya filime ubwo yaraswaga agahita apfa bitunguranye abantu bakwibirwa uko bigenze uvurwa uyu muhungu rero wa Bruce Lee rwiswe impanuka kuko n'ubundi ntibyari bisobanutse ukuntu yapfuye ubusanzwe mu gufata amashusho ya filime hakoreshwa imvu akoreshwa imbunda zitari za nyazo zitari za gisirikare ndizewe n'amasasu akoreshwa abari ya masasu adashobora kwica umuntu ariko kuri iyo nshuro byavuzwe ko n'ubundi hari hakoreshejwe imbunda zisanzwe n'ubundi zikoreshwa muri filime zitari za nyazo ariko kandi muri izi mbunda kubaje gukoreshamo amasasu ya nyayo bityo rero ubwo uyu mugabo yari ari imbere ya kamera ari gukina filime n'ubundi ngo baje kumurasa ako kanya uyu mugabo akaba arahise yitaba Imana mu buryo batatekerejeho nyuma yaho ibindi bice by'iyo filime byakomeje gufatwa ariko kandi hifashishijwe amashusho y'amakorano amashusho yamugaragazaga ariko atarayanyayo mu byukuri kuko uyu mugabo yari yaramaze kwitaba Imana hari tariki rero ya 31 werurwe mu 1993 ubwo bari gukina filime The Crow nakubwiye mu bice bya nyuma byayo bigisoza aho uyu mugabo Brandon Lee yarari gukina aho yagombaga kujya mu nzu ugukiza umukunzi we wari uri gufatwa ku ngufu n'amabandi wagombaga kumurasa rero muri filime ariwe wakinaga yitwa Michael Masse yaje kurasa isasu rya nyaryo akoresheje imbunda yo mu bwoko bwa 44 Magnum revolver
mu gihe Brandon Lee yinjiraga mu cyumba maze urusasu ruhita rumwahuranya atabizi nawe. Uyu mugabo Brandon Lee yarashwe mu nda, ako kanya yahise akomereka bikomeye ahita yihutishwa mu bitaro bya Wilmington biherereye muri Carolina y'Amajyaruguru, ari naho hafi hari habegereye. Abaganga bamaze amasaha arenga 6 yose bamubaga, ariko byaje kuba iby'ubusa dore ko yaje gushyiramo umwuka ku isaha ya 4:00 z'ijoro ku masaha yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Maze ku myaka 38 y'amavuko uyu mugabo abayita by'Imana, isi yose icika umugongo. Impamvu y'urupfu rwe yagizwe impanuka, ariko benshi bakaba kugezana n'ubu bakibaza uburyo abantu bose bari bashinzwe kugenzura imbunda yakoreshejwe batamenye ko hari harimo amasasu ya nyayo ashobora kwica. Kuri ubu Brandon Lee ashinguwe mu mujyi wa Seattle mu irimbi rya Lakeview Cemetery, akaba kandi ashinguwe iruhande rwa se Bruce Lee witabye Imana mu mwaka w'1973. Mu bandi bakinnyi ba filime n'ubundi bagiye bitaba Imana bari gukina filime imbere ya kamera rwose bakarabirana cyangwa se imbere yaho gato ugasanga bashizemo umwuka, harimo uwitwa Marilyn Monroe. Uyu yakinnye muri filime yitwa Something's Got to Give mu 1962. Inkuru mbi yarumvikanye koko. Uyu mukobwa yanafatwaga n'ubundi nk'ikirango cy'ubwiza ku isi yose. Marilyn Monroe yaguye mu bikorwa byo gufata amashusho ya filime yiswe Something's Got to Give mu mwaka w'1962. Uyu yazize gufata ibiyobyabwenge birenze urugero, bivuga ko ngo yasanzwe yapfiriye mu buriri bwe ndetse afite na telefoni mu ntoki. Iyi rero nayo yabaye imwe mu nkuru mbi abakunzi ba filime cyane cyane bakundaga uyu mukobwa wari ufite ikimero kidasanzwe kinakurura abagabo benshi. Kubyakira byarabananiye baraturika bararira. Inkuru mbi izo n'ubundi ntizarekeye aho kumvikana, urupfu rwakomeje kwambura ibyishimo abakunda kwirebera za filime cyangwa se sinema. Niba ureba filime z'urukundo no guteretana, birashoboka ko waba wararebye filime yitwa 8 Simple Rules for Dating My Teenage Daughter. Iyi yasohotse mu mwaka wa 2003. Muri iyi filime rero hakinamo umugabo witwa June Ritter. Uyu nawe yapfiriye neza neza imbere ya kamera bari gufata amashusho y'iyo filime. Uyu John Ritter, uyu mugabo yamenyekanye cyane mu mafilime nka The Father from the TV sitcom ndetse n'iyi filime nakubwiye yitwa 8 Simple Rules. Uyu rero akaba yarapfiriye imbere ya kamera bari gufata amashusho y'iyo filime ku itariki 22 Nzeri muri 2003, ndetse biza gutangazwa ko yazize indwara y'umutima. Nyuma haje no gukinwa filime yo kumuha icyubahiro, ni filime yiswe Scrubs. Uyu mugabo yakoze byinshi ndetse kandi ibyo yakoze byose azanakomeza kubyibukirwaho mu ruhando rwa sinema muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri rusange. Nakubwira ko uyu mugabo yagaragaye muri seri zica kuri televiziyo zirenga 25. Yapfuye afite imyaka 54, apfa azize indwara y'umutima itunguranye cyane ko atarasanzwe yizweho. Mu bana yasize rero barimo uwitwa Jason Ritter, Noah Ritter, Carrie Ritter, Tyra Ritter. Abo bana nibo yasize muri rusange. Mu bandi bakinnyi ba filime n'ubundi tugana ku musozo bagiye bapfa, ariko kandi bagapfira imbere ya kamera, bagapfa bagikina filime ndetse we n'izo filime zitarangiye, harimo uwitwa Chris Farley yakinnye filime yitwa Shrek hari mu mwaka wa 2001, gusa yaje guhita yitaba Imana n'ubundi iyo filime itarangiye. Uyu yageraga muri iyi filime yamenyekanye cyane yitwa Shrek. Uyu mugabo rero amajwi ye yakoreshejwe ahantu henshi cyane hatandukanye muri iyi filime, ariko yaje kwitaba Imana n'ubundi itararangiza gukinwa, ndetse yewe aza gusimbuzwa undi witwa Mike Myers. Uyu Chris Farley rero yitabye Imana kwa 18 Ukuboza hari mu 1997, biza gutangazwa ko yishwe no kunywa inzoga nyinshi, ndetse yewe aka gatama kenshi yasomaguye niko kaba karamuhitanye ukongeraho n'ibindi biyobyabwenge ngo yafataga ku rugero rwo hejuru. Mu gusoza reka dusoreze kuri uyu witwa Olivia Reed. Uyu mwibuka muri filime yitwa Gladiator yo mu 2000. Uyu mukinnyi wa filime akomoka mu gihugu cy'Ubwongereza yapfuye azize umutima ubwo bari barimo gufata amashusho ya filime yitwa Gladiator nyine mu mwaka w'2000. Icyakora bitewe n'uko ibice byinshi yasabwaga gukina byari byararangiye, nta kintu byigeze byangiza cyangwa se ngo bihungabanye kuri filime muri rusange, ndetse iyi filime nyuma yaje gusohoka imeze neza cyane.
Ku batarabashije kuyireba rero nababwira ko iyi ari filime yo mu bwoko bwa venture, no kuvuga mbene za filime zirangwamo ibikorwa bisa nkaho bidasanzwe ku buryo nta muntu numwe wabishobora mu buzima busanzwe. Ni ibikorwa n'ubundi bigaragaramo bisa n'ibishingiye ku bintu bidashoboka mu buzima bwa buri munsi. Muri izi filime za venture rero usangamo ibikorwa bitandukanye bimeze nk'imigenzo ya kera cyangwa se imigenzo itarigeze ibaho, kugira ngo filime yitwa adventure agenderwa ku bintu byinshi bitandukanye nk'uburyo ahantu zikinirwa haba hameze, ni ukuvuga decoration, uko hategurwa hashingiwe ku bintu bya kera ariko kandi bitazwi n'abantu benshi. Ibi byose ni byo bituma iyi filime yitwa adventure. Ni filime ya gladiator rero iri mu bwoko bwa adventure nakubwiraga. Ngaho nguko ngibyo ibyamamare muri filime n'ubundi byatabaruse biri mu bikorwa bitandukanye byo gukina filime, abafana bagasigarana agahinda gakomeye ku mutima. Ngireka nsorezaho ariko ihangane, niba nagukomerekeje nkakwibutsa abantu wabuze kandi warabakundaga, reka nsorezaho nkushimire umwanya wawe uha RedBlue JD. Jackson Semahoro niko nitwa, ibihe byiza nibyo mbifuriza. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko wari we wese ko uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko wari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55.